Ibintu by'urugo rwanjye mubyihore, nimubimbaze. Muzabanze mushake, ubundi murambaza icyo mwebwe. Muzabanze mushake. Koko. Dore mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane, uzaba uretse. Oya, ariko mwa bantu, mumeze mubyihorere. Dorukasi azabaretse. Namukubita. Iyo. Namukubita, nafata inkoni nkamucira, aramutse ajya ashatse akiri muto cyane cyane. Kunyandikira ngo mbese nkambara ibi. Buri munsi ntuzajya ubitekereza ngo turahura nyanga. Nambabarire abantu byarakaje, ngo nambara abantu byarakaje, impeta yo ndayibagirwa. N'ubu sinzi ngo irihe. Si uko navuga ngo iki nyine ndabyibagirwa pe, si ukubabeshya. Kuzi ibintu. Reka, kuba wambaye impeta buri munsi ibyo bivuze ngo warataha? Oya ve, ibyo bintu ubuvuze biri ntabwo ari byiza kwibuka. Kuki usuyibagirwa ubundi? Ntabwo nyine niko meze, ndararejike nari nabiranga. Urugo ni nko kujya mu gihugu utari uzi, utari umenyereye, bigasaba nyine kuhiga. Ni iki? Byarangoye pe, byarangoye, sinababeshya, byarangoye cyane. Dore mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane. Ikindi kintu nashaka kuvuga, hari abantu banyumvise nabi. Hari Iniguri. ibintu uri kumva, hari ibintu mu kiganiro narivugiye ngo Dorcas ntuzashaka ukiri muto. Uri kumva, kuba narabwiye muri umuntu ngo ntazashaka akiri muto, nta kibazo mfite, nta kibazo mfite. Buri muntu uwo wese yagiye mu buzima atamenyereye, ntabwo abura challenge nuko. I know, I know, I know. Ariko meze neza, nta kibazo mfite. I'm good, please, I'm good. Okay. Ah, ah.